Amazina yanjye nitwa Davide, nturuka mu muryango ukennye, mvukana na mushiki wanjye. Twakuriye mu cyaro aho ubuzima bwari bugoye, nibwo nafashe icyemezo nk'umuntu mukuru njya guhiga ubuzima mu mujyi nk'abandi basore. Narahagiye ndashakisha nk'abandi, hanyuma biza kwanga. Bije kwanga nibwo naje guhura n'umukobwa udasanzwe, umukobwa mwiza, umukobwa wanyeretse ubuntu butangaje, nuko arankunda turakundana. Hashize igihe, Ariko se mana we, mana we! Sinzi impamvu naje gusanga ari mushiki wanjye. Kubyakira byarangoye. Twabyaranye umwana, uwo mwana n'ubu ngubu aracyahari. None mushiki wanjye we yahisemo inzira yo kwiyahura. Iyi ni inkuru mpamo, inkuru y'ubuzima budasanzwe bwa Davide. Njye n'uwo mukobwa twaryamanye tutaziranye, twahuye uko nguko gusa byari bisanzwe, nuko dukundana bisanzwe. Nyuma tuza gukora amakosa, tuza kuryamana, nibwo nisanze Rero madahomba bitewe n'akazi kenshi muri iyi minsi mfite, mbere ko njya mu kazi, ariko ya modoka bayogeje? Bayogeje. Uriya muhungu umukurikirana, nsigaye mbona uburyo izi modoka ipine wapi, iki cyose nsigaye ngenda ukagira ngo hari naraye mu gishanga. Ubyiteho cyane ariko. Ntabwo nari mbizi. Icyo nshaka Ko kukubaza, mbona abyuka yoza se? Uriya muhungu sinzi ibintu ahugiyemo, ahubwo ubikurikirane. Ahubwo ikindi kwibaza, reka tube kuri uwo muhungu n'iby'imodoka. Abana bimeze bite? Maze iminsi akazi ndi busy. Abana ku ishuri bimeze bite? Abana nta kibazo. Ntubizi se nta kintu nakora ntabanje kubitaho? Abana najyaga ngira impungenge, aho batita ko burya nize mbere mu mutwe nta kintu kirimo. Oya. Abana simbizi. Nta Mbona harimo kibazo. akantu. Nta kibazo, tica twarahuye wa Junior. Yambwiye ko no ku ishuri nta kibazo, ameze neza, akurikira. Iyo mubonye mba mbona yaragukurikije, nawe ari umunyabwenge. Nta kibazo. Hanyuma rero, Kandi homework turazikora, iyo aje nyine ibindi byose mpita mbireka. Abatawishuka, reka njye gushaka umugati. Nubwo abana bamera neza n'iki, ntabwo twaba tubyize umugati utabonetse, ntabyo twaba tuvugana. Nibyo pe. Reka simbuke njye mu kazi. Abakozi muri iyi minsi batuma dufite akazi kenshi, ubonye ko nje bitinze, n'ubu bisabye kuzinduka. Reka simbuke, ubikomeze kubikurikirana. Ugire Nta muhungu akazi umuganirize. keza. Umuganirize n'abana kubera kubikurikirana. Wenda nishobora kuva hakiri kare nkajya kureba, nkaca no ku ishuri abana batarataha, nabo nkareba uko bimeze. Nta kibazo, genda utuje, rega nanjye ndabikurikirana. Urebye nyine ni iby'iki gihe n'ubuzima, mubyeyi. Gira akazi keza. Urakoze. Sawa. Turasubira, madamu. Ni byiza ko uvuye kuvamo amaye amazi. Nari mpfuye amazi yanyu cyangwa reka nongere. Murakoze. Urakoze. None se utuye inaha? Ni mu rugo ni hano? Nta mukozi se mushaka? Ndi gushaka akazi. Si wowe umeze gutyo, umeze nk'umusazi, aho nanjye waguha. Ya, nzi gukora ibintu byose, ndabizi, nta kibazo. Ugenda urya imisigati mu nzu. Umusigati nuko inyota yarinyishe, ubwo nanawujugunye nyine. Ndi gushaka akazi ahantu hose nahazengurutse, urugo ku rundi. Rero wandangira niba iwanyu hari akazi, tukajyana mu kazi, najya nanagusasira, nkanateka byose, nta kibazo. Mbese rwose ntabwo wagashobora pe, ndabona umeze nk'umusazi. Ni ukuri nagashobora. Guteka ahubwo nta n'ikintu nzi nkabyo. Ushobora gukaranga n'icyayi se? Ya papa, ni ukuri kw'Imana ntagikaranga. Njyewe mpa akazi nzajya ngikaranga. Tumeze cyangwa se ntibitegereze neza, ibintu bimeze nk'umusazi neza neza. Ya, ntabwo njya ndi umusazi. Warubaga he umeze gutya? Ahantu nabaga nyine banyirukanye, nabatekanze muri izi karitsiye nshaka akazi. Igihe ushobora kuza umeze muri misigati mu nzu. Umusigati ariko nawajugunye mama. Ariko se bana we, bana we, Mama Junior, Mama Juni, Mama Juni, umva, umva, umva. Se habaye? Uyu mwana w'umukobwa musanze ku nzira hariya. Mfasha, mfasha rwose pe, musanze ku nzira nari ngiye mu kazi, mumfashirize, ndari tuje gutwara amazi pe, hariya ku nzira ndimo ngenda ibyo vuba vuba, umwana akagupfana. Yego, yego, yego. Turukizwa n'ikiraro. Usunze ku nzira. Fasha kujya. Yego shawe. Ako gacuru wambabariye koko. Arapfuye. Uretse gatoya. Umuntu wawe n'ibibazo ushobora kumusuka utuzi. Aha, aranyweye rero. Ujye muryamisha gatoya, muryamisha gatoya. Uye hera Ku muhanda. ku nzira se. Musanze ku muhanda n'imodoka ndaparika mushyiramo, ndabaza ntabwo najya mu kazi, umuntu arimo yageka gutya, niba mwese muzana, reka turi kubigeza umuntu aricyo byatanga dore ko twakora. Cyangwa ni imitwe, ni ubu ararwaye. Iyo mico yinzeho ko tubanye, tumaranye imyaka 3 hafi, ibyo bintu binzeho koko. Mukabyara mwe, uretse mwereke ntubona, uretse gatoya mama John. Ku mazi bakira bamera neza, berabura neza. Yesu we, ibintu twabivuga kutarabona. Ni ibikira. Uretse gatoya bazi nko ku mazi nta kibazo. Ibawe ko banze gukibuka gakeya, wumve ko gakeya. Amajoro turabigenza gute? Mwegure gake, mwegure mwega mwegeke. Nta kibazo, bikore gutyo. Ngaho rero yewe, haro umeze ute se? Umeze ute? Nuwahise. Uyu mwana w'umukobwa umva rero. Nuwahise. Njye musanze ku muhanda aryamye, ndavuga ngo reka muzane nk'ubutabazi, kuko uzi ko n'ubundi si twa dutabaye gusa, ni umuco wacu. Hanyuma akigera nta makuru nanjye nayafite, ahubwo natubwire uturuka he, urinde, byagenze bite kugira ngo tugusange hariya ku muhanda uryamye kuriya, bimeze bite? Byagenze bite? Ego kagake rwose tuvugane. Ku muhanda uryamyeho nta muntu n'umwe mwari muri kumwe, ushwi ibuka gakeya, uturutse he, urinde, uva kwande, kujya tunagufashe tukuzi. Zana amazi turebe. Ibikinuka byarama. Yego reka tubwire. Uretse atuze, yenda aratubwira. Uretse atuze. Bimbayeho ngenda atekereje rero, ndabatiri ngenda kuko ari ku muhanda bakabona imodoka ndamugonze bari kumushyiraho. Ninde se ugufashije kumushyira? Ndamwiteruriye pe, sinzanumvise imbaraga zivuye, uzi ko n'akarindwi nta kabasha k'amazi, ariko ndamutereye mushyira mu modoka. Sinzi ukuntu bigenze n'Imana ibikoze. Yari ameze gutya. Reka da, ahubwo nanibagiwe kubera ko nta kintu mfasha da, mfasha unyumvire ko nta ayi nkawe. Amafaranga se ndetse twumve. Nyamara sinzi nta byangombwa nta ka. Harimo 5 5. Dore ibyangombwa bimuranga ni ibingibi imbere n'inyuma. Nta ndangamuntu. Umva rero, yego dufashe rwose. Uruwahe, uturutse urinde, uruwo kwande. Nitwa Gatesi. Gatesi? Yego. Mwana na mukecuru. Umukecuru wawe yego. Mubahe? Mukagarama. Mukecuru se ababyeyi se babahe? Mukecuru nyine papa mama wawe babahe biti? Yo. Mukecuru. Niwe. Humura humura humura. Humura mukecuru namwishe. Mukecuru wawe? Humura. Mukecuru wabahe? Kagarama. Mwabanaga? Kuba nose kugusanga hari uryamye ku muhanda wibutse gatoya ugatutira ibitekerezo inyuma, wahageze ute ko usanze uryamye umeze nk'umuntu wa Ni uko byagenze. Nabyutse mu gitondo. Turatubwira nta kibazo, tubwire turagufasha. Ariko nyiramukuru, aya masaha muri iki gitondo ubu ngubu koko uricaye wa mwana we? Asenyogoko simvuye kwahirira ingurube ibyatsi singibiriya koko. Ese ubu ninde wakubwiye ko mu gitondo koko abantu bicara koko wa mwana we? Uba wabuze ikintu ukora koko kandi ugiye kumbera nka nyoko wa mwana we. Se mama bije mate. Nazindutse njya kuvoma, mvayo njya kwahirira ingurube. Ntabwo ibyatsi ari ngibiriya nyogoko. Urananiye wa mwana we, neza neza uri uwa nyoko. Nyoko nawe dore nuko yari ameze neza. Se nyogoko, mama bijemo ate koko? Ahari Atabizamo. koko wamuretse Atabizamo. akaruhukira Koko mu wa mahoro. mwana. Ese nyogoko, kankubaze ko nari ndi ku iriba, ariko da byatangiye ejo bundi cyagiye unyohereza gufura ku mukabande, nagiye kumva numva abantu banyuzeho baravuze ngo ye, ngo dore ka kana k'imfubyi, ngo nyirakuru niwe wishe ababyeyi be. Nuko ye, nuko. Kandi Nuko. nyogoko, na mu gitondo njya kuvoma. Ngo ujya kuvoma iki? Ujya kuvoma iki? Hari abantu banyuzeho barambwira nyine ngo ese uzi ko nyogokuru ari we wishe nyoko? Wa mwana we, wa mwana we, uzanzonga nawe ntakira nyoko. Dore ko mumeze nakwereka ya nkoni yanjye gishyize hego. Ese nyogokuru, uri kumbwira? Cya gikoni cyanjye gishyize, oya yewe! Nyine abo bantu duturanye nibo bambwiye ko umukecuru ari we wishe iwacu. Noneho mu gitondo nabimubajije, arangije aho kumbwira neza ahita atangira kumbwira nabi, ngo araje bankurikize. Yo. Ihangane. Ihangane, wageze aha rero. Mama John, uyu mwana w'umukobwa usigaye umwitaho, nenda ngiye mu kazi ntaza gukererwa, sibyo? Ngende wenda umukorera akaji, umwiteho, mbega nk'uko usanzwe nzi ko umutima ufite ari umutima mwiza. Ubwo turaza kuvugana mvuye mu kazi. Yego. Yego gati, ihangane, wageze mu rugo, ntugire impungenge rwose, turabikurikirana. Sawa, musigane mu mahoro. Yego. Reka muryamishe. We. Reka muryamishe. Uryamye gutya. Tuzi tuvura umutwe. Urakoze. Ihangane uba uryamye, kandi kureba nkuzanira akaji. Shana hahandi, ariko nubwo kancitse ko kigize akanyuma, kariya gakobwa nzagakurikiza nyina, niho hahandi. Nubwo kancitse, ariko reka nze njye kureba muganga yo bana bana yanjye, maze nzarebe ikintu kikankiza. Ariko agenge bijye nawe mbonye nakira nyina, nawe nzamukira. Mbwira, mbwira, mbwira. Mwakundangiye. Shaka iki? Ngo yuko ujya utanga imiti, nari nje kureba yuko nabona umuti mubyeyi. Shaka iki? Mwaze urebe wazanye ibwiro, ufite iki? Ufite iki? Witwaje iki? Ibyo byiro wazanye Ko ntazi ibyo bazana. Wazanye. Ntabyo. None mbwira ikibazo cyawe. Ikibazo cyanjye rwose, hari akana k'agakobwa kanzengereje. Ushaka amakuru rero? Mama wako nari ntamwishe, ariko kari akana ko rwose, urumva, nyina yanyiciye umwana, yari umugore w'umuhungu wanjye. Yego, mbwira. None yaramwishe, amaze kumwica nanjye ndamwica, nsigarana umwana w'umuhungu wanjye. None uwo mwana yanzengereje pe, uwo mwana yanzengereje. Narinje rero ngo ndabe yuko rwose hari icyo mwamarira ababyeyi. Reka nze nkurebere nkufashe. Buretse gake nze nkurebere witonze, tukembaza abakuru banjye ko bameze, bansobanurire. Barambwiye ngo ugomba kubanza gushaka inkoko y'ibara rimwe. Wayibona? Niwe mbasabwira. None se umuntu ayitangamo mutaramuha umuti, mubyeyi? Mbere yo kugira ngo ibindi byose umaze kubigukorera, ugomba kubanza kuyibona. Wayibona? Mbwira, niwe ndi kubaza. Nayizana, ariko nyine nawe ukabanza ukandebera. Ubwo si uwo mukobwa, urabona umuti urambonera bizakunda nyine, banza undebere nyine. Kamurebere neza. Yemwe bukuru, ni mwebwe ndi kubaza, munsobanurire, uyu muntu afite ikibazo, mufashe iki? Mbwira. Urashaka tumwice? Ari bukuru, ko mbona umwana azakumerera nabi, azakwica, ahubwo nureba nabi akoresha imbaraga. Mbwira, mwice cyangwa musaze, mufashe iki? Mbwira, ufite ibihumbi bingahe aho ngaho? Oya, ntabwo uzi umuti wo kumusaza se? Oya, ntabwo ariwo nshaka. Ushaka iki? Mwice? Oya nanone. None urashaka iki? Waje nyine kugira None se ngo we ntiwamucurura nyina nimba atangiye kunteza ingaru ngo nijye wishe nyina? Urashaka guha umuti? Ushaka guha umuti wo kugira ngo ajye kubaha? Ushaka umuti w'igikundiro? Yego, none ndi kubaha umuti w'igikundiro. Wo kugira ngo uwo mwana nyine acururuke ye kujya yirirwa avuga anteza ingaru. Nagize umuhanga nsagaruka nsanga bose bahari. Abibukuru, mumbwire, uyu muntu rero uwo muti ushaka ufite 100,000? Niwe ndi kubaza. 100,000 se wari umaze kumbwira ngo nzazane inkoko? Abakurambere bagomba kuyibona iyo nkoko mbere y'uko ahubwo izuba rirenga. Niba utarayizana, umuti ntabwo wakora. Umuti nyine nimba ukora ntacyo, ariko nanone namwe ayo mafaranga ni menshi, babyeyi. Amafaranga ni menshi, ngo se nzanye iyo nkoko ntibyaba bihagije? Ntabwo bishoboka. Ukuntu bimeze rero, ubu bigomba kugenda, niba ushaka kumusaza cyangwa se ushaka umuti wiwe kugira ngo akubahe, ndawuguha, ndawufite, abakurambere banjye barawuma. Abibukuru, ubwo rero ikintu ugomba gukora wabyumvise. Ikintu ugomba gukora wowe, ikintu wowe ugomba gukora ni ukunzanira ibyo nagutumye. Wabibona ahubwo ko nta kindi ushaka ngufashe ku muti mba nkufite? Dore rero ikintu ngiye kugukorera, ngiye kuguha akabuto ugomba kugenda ugashyira munsi y'uburiri. Ntabwo bikunda azakubaha vuba utanzaniye ibyo nagusabye. Ngiye kuba nguhaye wo kugira ngo ubone ko bikora, kandi ugomba kuzaza uyazanye bitarenze ejo saa 9. Izuba rigomba kurenga wageza. Wabyumvise? Reka nkurebere. Akira kano kabuye. Aka kabuye, ikintu ugomba kugenda ugakora, uragenda ukavungure, urumva, ukavungura harahara munsi y'uburiri, ushyiremo agafu unyanyagizemo, urumva? Numara kubikora noneho arakubaha. Ubwo uzagaruka ejo nzaniye ibyo nagutumye. Wabyumvise? Hari ikindi kibazo ufite? Oya, nta kindi. Abana. Tugufashe iki? Wege ko tugufasha. Ushaka ko tugufasha iki? Yewe, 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 Yohani, Yohani, ije wamureze yewe. Tugufashe iki? Tugufashe iki? Njyewe wa musazi we, ntabwo uri kunyumva ese nanjye wari ugiye kunda. Ahubwo nari nzi ko ngiye kugutumya inkoko y'isugi, noneho ugahita uyinzanira, none kumbe. None se mukira nkoreje bigenze, mukira nkoreje bigenze gute? Dore ukuntu bimeze, uriya mukiriya ndamwumvishije, mutumye amafaranga 100,000 n'inkoko y'ibara rimwe. 80 ni ibyanjye. Kandi Twumvikane. uretse se banze Nzamuha ngurange veni. Kandi ejo saa 8, saa 9 agomba kuba yageze aho byihuse, izuba rizarenga twayariye. Nanjye dore nari mvuye kwahira turiya duhene twaraye hirya. Ndamubwira se, ahubwo wowe ikintu ugiye kunkorera, wowe ugiye kujya ku muhanda, urumva, aho kugira ngo umukiriya azajye aza ajye kwa ntuze hahandi hararuguru. Ngoma yanjye niba yaguhaye rero. Wapetse, nkubwiye uko bigenda, wo ntabwo nakurya, ariko si ubizi si tujya, ariko ntukigire uko si ubizi harubwo nakurya. Ubu uri kubabeshyesha no mazi ngo Ayo mazi amva, kandi dore cya kibazo cyawe, uzanzanira umukiriya. Ibi ndabizi ni ibi se uhita ni unandaburiza ibiki? wowe, kandi dore Birakora. uzanzanira umukiriya utundaburiza. We ndabizi mani. Wenyine. Uriya mukiriya icyo nzi cyo afite umwana wamuzengereje, niba utamuciye menshi ahubwo we sinzi. Umukiriya ikoboyi yaza asaba umuntu, amubwiye ngo murangize arabyanga, ndamubwira ati dore ukuntu ibintu bimeze rero, ngiye kuguha umuti wo kugira ngo batazajya bagusuzugura, uzajya utuma kubaha, ni wowe wenyine namuyanyatse. Nari ncanga mbona uri kwijijisha. Niyo mpamvu namuciye iryo jana. Nari ncanga mbona uri kwijijisha. Nawe ubundi yambwira ngo mwice, ntari guhita mukuramo nka miliyoni, urumva? Nese azaguha ryari? Menye ko nifitiye utubazo nshaka We gukemura. humura, ariko ntabwo nakurya. Singakohereza umukiriya, wowe nanjye, ujye ubanza ujye ubwo se kugaburira, ni wowe banza ujye umukiriya. kugaburira ziriya hene, uhite ugenda kwa mirara kuri kariya gasima urabura kugira ngo bakate bajye hariya handi hariya ruguru. Ova mwayo rero, tujye mu kazi utekamo twumuvemo, niba iryo ngiryo ry'100 warikoreye. None se utu tuboro twanjye ndatugumisha ntacyo, ariko ko kumane tugumisha aho ngaho ngo ni mu kazi, ni mu kazi aho ngaho. Ntari wasirika nzi, tujye kuba twiyahirira amatungo. Kuko none yaba ari igihe yaroze koko ya mupfumu, ko namubwiraga ko nshaka uburozi bwo kwica uriya mwana, none nkaba ngeze aha nkaremba, kuko si igihe yaroze. Yiriwe. Wari umudayimoni uwo uriya mugore nishe, simbizi nimba ari uriya mupfumu, ntabwo mbizi, ariko ndarembye pe. Ninde umfasha? Yanshinze umukobwa ko yagiye ikancika. Mwiriwe. Yewe. Mukecuru, mwiriwe. Ariko ndarembye pe. Ndarembye. Mukecuru. Uwo nguwo uvuga we ninde? Komeza uze, yewe nawe nirwariye. Mwiriwe. Mwiriwe. Ugira hano imbere nkurebe, yewe. Ndi hano, ntabwo uri kumbona? Oya. Ni njyewe. Mukecuru, ko uryamye aha ngaha? Mana, byihorere. Igikombe ukiri guciramo. Byihorere wa mwana, wundi urambaza iki? Bundi urambaza iki cyane? Nawe barakunyoherereje. Bandi byagenze gute? Barakunyoherereje nawe ngo uze unyice. Oya, njye naje gusaba amazi ugakanyanywa. Umugore nishe nkozeho, umwana we yancitse. Umugore wishe? Nawe ngo mumukurikize, yigize uwa nyina. Mukecuru, uri kuvuga ibiki? Wishe umuntu wowe? None uriya mupfumu nawe ndebe ngo rero uriya muganga nawe mvuyeyo mpise ndemba, ndagagaye. None se yewe mwa Mukecuru, ujya mu bapfumu? Yewe mwa, urambaza iki? Wari wagenzwaga n'iki ubundi urambaza? Naje gusaba amazi. Amazi? Ntabwo nashobora kujya kuyaguha rero, injira hariya mu nzu. Mu nzu? Ugende hirya iyo, urebe inyuma y'isekuru, urebe amazi ubu. Mukecuru, ngo wishe umuntu, waroze umuntu? Ahubwo si uwo mukobwa wacitse ntawamboneye? Umugira Yari ute? afite na musaza we, musaza yaratorongeye. None? None ndebera ibimbayeho, uwo mwana yancitse. Ushaka kumwica se? Ntakica, ntakica, ntakica. Ko cyamaze kumvumbura ko ari jyewe wishe nyina. Ndetse koko waramwishe nyina wonyine? Naramwishe se, njye ntiyarishe umwana wanjye, umwana wanjye ntiyari umugabo we. Abanya nayobye aya mazi kandi nasomyeho. Nese aya mazi Genda urebe nayo wari ugiye amazi kumurogera? Wari uzanywe n'iki wa Naje mwana? gusaba amazi. Mvanaho ubwo bugambo bwawe rero, genda urebe amazi umugende. Aya mazi wari wayaroze, nayo wamuteze ko musomyeho? Mukecuru, mbwira, aya mazi ko nasomyeho wari wamuroze? Va hejuru, va hejuru niba udashoboye kujya kureba amazi ngo unywe. Ajya se? Ahangaha se jya urabona ntazanye kunywa. Niba utayaroze, ngaho soma kankunyweshe. Mukecuru, ntayanyweye hano yanjye, ndabigenza nte Yesu? Uraza kuntoza kunywa amazi se wacyana we? Mbega igikecuru, kanigendere. Mwana bubuye ya nawe gusa yarazanywe n'iki koko? Nagende, nagende, nandeke nipfire ubwo nipfiriye, ariko nintapfa uriya mwana, njye nawe uriya mukobwa nzamuriga mpaka. Ni injajwa y'umwana ngo nijya wisura. Narasa arahansanze kandi. Muzikanize. Ko nawe nduzize. Kikiriya. Ikihe? Ikihe kandi? Wa mukecuru. Wowe. Humura. Humura. Humura, nta gihari. Nta gihari. Nta gihari, nta gihari. Ni Ntawe uhari. Ari hese nawe humura. Umva. Tuza, Tuza, tuza. Ubwo tuza tuvugane. Tuza. Gusa gato, icyo gihecuru cya kiri hano, natwe turi hano. Nta gihari. Utaraza yarahari. Oya, ndetse aciye. Aciye muri posita, arasa aciye. Ari hariya. Ararose. Oya, ararose. Humura, umukecuru nta gihari, nta gihari. Kandi amwiyegaraza ankurikize. Oya, ni inzozi zo. Humura, nta gihari. Izo ni inzozi. Arananiza. Oya, ni inzozi, ni inzozi gato, ni inzozi. Humura. Si iki mukabyara uyu mwana se? Humura. Iyi ndwara se bayivuriza he gate? Ni inzozi. Humura, ni inzozi. Ni inzozi. Mujye muryamishe, ryama, ubwo ryama. Oya, Ngaho ntabwo ryama. mwansika. Ryama, oya, nta kibazo. Ntabwo mwansika. Turi hafi hano, ntabwo Ryama, tugiye. ryama, ntacyo ndaba ndi hano. Amacuri, abanza ubikurikirane, ubanze urebe da. Ryama. Sinabikira. Gate, ngaho ryama, nawe uhari. Humura. Humura, ni inzozi. Nasinzira. Ni inzozi, ntawe, nta mukecuru uhari. Cyangwa kabyara. Cyarakoze pe. Nkoze iki? Urakoze ni ukuri, igihe nari maze narya nanywa n'amazi, ni ukuri ungiriye neza. Uba ahantu heza. Ni uko nyine nanjye niho nisanze. Hano ni iwanyu? Niga? Niho ndi kubarizwa. Kubarizwa? Ntabwo ari iwanyu se? Nabonaga ari uri umukozi hano? Ndeze guhaba gute kandi atari iwanyu utari n'umukozi? Ibyo si ngombwa ubu ngubu tuzabivugana ikindi gihe. Yego. Ahubwo se ko mbwiye ngo inzara yari imaze iminsi kwishe, bimeze bite? Ntabwo turi iwanyu. Sha nanjye ni inkuru ndende, urumva nakoraga akazi ko mu rugo, nkava mu rugo rumwe njya mu rundi, ariko none nigeze kumva ko mama wanjye avuka inaha, ariko sinamenya ngo ni hehe, kuko mama wanjye duherukana afite imyaka 3, sinzi ibyiwe. Naje nashakisha akazi, urugo ngiyemo hose banyamagana, gusa sinabasha ngo guteka ngo ibiki nyine, sha n'abanyita umusazi. None nyine Imana igukoreyemo byibuze wowe wemeye kunyakira mu nzu yanyu, nta mibiryo, Imana iguhe umugisha pe. Tubusangire. Muri abantu beza. Bande iwacu yewe baraje. Ababyeyi bawe? Ntacyo hari ikibazo? Oya yewe, wowe genda wihishe hari mu cyumba kiri hari. Iki urakira? Icyo ngicyo niba ari ikijyamo. Ubwo urambwiye? Genda ariko. Yewe ndabigenza niko Mana, ndabigenza niwe. Ndaje ndabigira nde? Mana we. Numvise si bajya twayishyizeho injya. Mba mpindutsira. Nyagasani ni bike. Nabarwaye malariya sera. Ibi ni ibikira nawe. Cyose ni cyande gikomanga. Waba nari yangegera. Urambaza iki? Ibyo bagiye. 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 Natinye kuza. Kate kuri kubyoza byashize. Umva wintera iseseme. Wambikiye. Byashize. Kuki? Byashize. Kate kandi warambwiye ngo umva winzana y'imiteto mani nimereye nabi. Wabaye se? Arimo isabune. Ese koko byashize? Umva byashize kereka nukumboroza muri ya safuriya ke nayo nayishyizemo amazi. Ngaho nyumvira tugo wambwiye usumva ndi burya iki? Wambwiye ngo ngenze abaye. Ase ubundi wowe utunzwe no kwirirwa ugenda mu makaritsiye y'abantu ujya gukomboroza ibiryo mu masafuriya. Ese araha ni injyanjya? Cyangwa se wowe wabinyemereye ngo ngenze abaye? Ni injyanjya njye si ibyo birandeba. Sinagukoze ibiki none uko nanjye nagowe koko. Ahubwo umva nkubwire biraba ibyuya ntibibe amaraso. Ibiki se kandi nakoze? Kuva cya gihe dore naho maze kuroba. Niki wariye ibiki udasanzwe urya? Wariye urahaga cyane. Kugira ngo biraba byuya ntibibe amaraso. Ibiki se byagenze bite? Bajya kukwirukana? So byagenze bite? Wariye ibiki? Umva. Ibi bintu byatangiye ejo. Niba ari malariya ariko se malariya iki? Kuva cyagiye. Nyuma nk'iminsi 2 nta mahoro nigeze ngira mu mubiri wanjye. Cyagira se wabaye iki? Kejo wari muzima mama ibiryo uri muzima. Nyuma yaho ugendeye ijoro ryose nahinduka. Nese bikaba byagenze ute nyine? Wari nyine byagenze bite? Kuva cya gihe usanga bagiye badahari bakenda kuza bakagusanga mu nzu nkaguhisha mu cyumba cyanjye. Cyagiye umisha mu cyumba cyawe se? Igihe turarana se? Nese njye nakugize ute? Habaye iki? Bihuriye no kuruka se kumbwira ngo uri kuruka kuva cyagihe? Ese kankubaza ubwenge uba wagiye ubuhagazeho buri muri ibyo binyusi byawe. Ubwenge akarabye n'ubwo ari ivumbi ariko se nese bihuriye no kuruka kwawe? Nshinguka hejuru genda mva imbere niba utari kumva ibyo nshatse kuvuga. Buri ikigoryi bingana iki kitumva ko ushobora kuba waranteye. Ngo iki njye ngutera inda? Hehe ryari? Ngo iki? Ryari? Fagate twumvikane. Ubuzima mbayeho ntago gutera inda. Ubuzima mbayeho ntago gutera inda. Hanyuma urumva ari njyewe ubaye muri bwiza. Mama na data ntago bari ikuzimu niba ari no mu ijuru simbizi. Bikaba bihuriye no kugutera inda kwanjye. Hanyuma mukecuru narinze kuza aha ngaha ntago nakubwiye uko naje aha. Yego warabimbwiye ko umukecuru ashaka kukwica. Nabigira nte? None nkaba naguteye inda? Oya ninjye wayiguteye. Reka nkubwire. Ubuzima mbayemo njyewe nateye umuntu. Hanyuma njyewe ninjye ubaye muri bwiza cyangwa ibu ndeba mugira ngo ni iwacu. Sibyo ibyo bintu niba byaranabaye ntacyo narengamije. Ngaho hejuru ntacyo wari ugamije. Genda ubitekerezeho. Genda ubitekerezeho. Ushaka icyo gukora hakiri kare. Ubu nakora iki? Ko ari we warungize nzi ukama ibiryo. Ase ubundi uburimbwa bingana iki ku buryo utajya no kwishansiye bakaguha ikiye? Nese aha ngaha ko naje nsaba akazi namenye gukora ko mu rugo nanjye. Uburana ubaye mva hejuru mani. Basi bazi sibyo wenda. Mva se ni twese nawe wabigizemo uruhare. Ngaho igendere basi. Igendere. Ibyo washakaga se si ubibonye igendere. Ariko ntabwo ari ibyo nashaka. Ngaho igendere nyine. None se basi. N'ubundi urupfu rwanjye ntaho nzarucikira. Oya ntabwo ugomba gupfa sibyo. Ntaho nzarucikira n'ubundi napfuye. Si wowe wa mbere bibayeho sibyo. Oya mva ihangane siko bimeze. Wareka kuntera iseseme ca aha ngaho ugende rwose ihangane sinkeneye kukumva. Ese basi mu gikoni agasahane kazi. Waba utari kunyumva wenda ngo mvuze uyu mufuniko kugira ngo mve icyongereza cyangwa ikinyarwanda. Bamabuja barabimenye se. Basi ikinyarwanda cyakunaniye kucyumva mvuga icyongereza. Ngana warakaye ariko nukuri gukomeza kundakara sibyo? Mvuge mu cyongereza mu gifaransa mwiringara mu giki. Avuga ati ubitekerezeho sibyo ntago aricyo naringamije. Ndazibandwa nzerekeza he noneho ko nigenje. Naringize amahirwe mpumetse kabiri. Gusa noneho nabigenza ne ko nigenje koko. Baba we. Hano bagira neza n'abaturuka hehe. Ibyuya. Si uyu mwana ko wanze ibere koko. Nawe rero reba n'ingofero uri kuyikuramo nta soni. Ngaho cyakoze Mana ndagushimiye pe sinari nzi ko ku isi hari abantu beza bakiriho pe. Nk'ubu uyu muryango iyo utamfasha none ari kuba hehe mwokabyara mwe nari kubigenzera. Nkaba nzongera. Mwana wa nizere ko uzampoza amarira yose. Ntuzambere ikirumbo. Dore ni wowe gusa ndeba imbere n'inyuma. Nta data, nta mama, nta musaza wanjye, yewe na so. Na so ni rubebe nk'abandi bose. Nawe rero wakwihanganye basi nkajya kureba ko nateka igikoma. Gate ndeba n'ubu. Ubu ntaba ari cya kigoryi. Cyande ni cyande kivuye hano gate. Uraho. Ntuze kunzamurira isukari. Nyuma y'imyaka tutabona amezi angahe yose. Ko wumva ari imyaka se. Siko ko mutakinze hari. Wagiye nkandi nacaga. Wagiye nkubwiye ngo iki? Igate. Umva nyine nkubwire sibyo. Uje kumbaza iki? Nyine basi nyumva. Nawe uri ngiye wanyumva umva se. Ntunzamurire iki isukari. Ntunzamurire isukari. Nese ikibazo ni iki? Akuzi ibintu naciye mbi. Gacibwemo. Yo soko ko utari wanyeretse baranabyaye. We mvira ku mwana atansiyo. Ese umwana simeruka ari uwanjye? Umwana simeruka ari uwanjye. Ubu nibwo wibutse ko ari uwawe. Nyuma y'amezi wateye inda naratwise uri kumva? Atansiyo nta nubwo wemerewe no kumureba. Yagera gusa. Wabaye ko wahindutse. Nahinduwe n'isi nanjye sinjye. Uzi ibintu byambayeho nyuma ya cyacu. Byaramaze. Basi reka ngusobanurire. Mva. Wanyumvishe basi mu munota umwe. Umunota umwe ndategeye. Mva hirya. Ese wanyumvishije. Ntumve. Ku kigoma cyawe nzi. Ku gikoma se basi nabyaye. Basi. Nyine wanyumvishe basi. Ibintu byambaye nawe bikubaye ubwawe. Sinumve n'ubwenge nzi. Asigate wanyumvishe uranamutwikiye nama. Gate si muvane mu kanwa kawe hano nta cyawe gihari n'uyu mwana si uwawe. Ibyo bimenye. Ntabwo ushinzwe kumumenya. Wambwiye ngo iki? Nambwiye ngo narakubeshyaga. Ntabwo ari uwanjye. Turebe ntabwo dusa. Ase randebera umwana umubaza iki? Ariko abagabo b'imbwa babaho. Umuntu aragiye ateye inda. Aragiye reka ngusobanurire. Abonye umuntu yibyariye ameze neza nta kigoma nta gikoma nta sume yewe habe na pampatros. Basi ubonete gukora icyo ushaka cyose ariko ngufasha kurera umwana wanjye. Nta cyawe nkeneye ntacyo gukora cyawe nshaka. Ushatse undi mugabo kandi mbona ukiba hahandi n'ubundi ubushake bwo kumushaka ariko ako nawe washatse. Ibyo se birakureba. Basi reka nkubwire ibyambaye. Nanga imbwa nuko nyine reka nyemera njye mbikubwire basi wumve. Wamvuye hirya. Ase wanyemereye koko. Basi amahirwe yanyu. Umunota umwe? Yego. Urarenga. Ntabwo uri burenga. Ndata nkupfunyanga muri uriya mwobo uri kureba hariya. Ikindi. Siko wahindutse koko. Asuriteka koko ukavumvura dore ko havuze mama wanjye. Ni nkubwire ibyambayeho. Havuze mama. Shatwe twarabashyinguye ntabwo tugira n'impamvu nta mama wanjye agihari. None yagiye. Cyagiye burya mvuye hano nahuye n'umuntu. Urumva arandeba abona ngo nsanga na papa. Ahita ambwira ko mama wanjye atuye muri Sikaritsiye. Njye nabashyinguye kera. Papa wanjye nanjye yapfuye kera. Abana na mama arangije aransiga aho twabaga. Ajyana mushiki wanjye yarakiri agahinja njye nafite imyaka 3. Urumva ubwo mama aza kugenda ajya mu cyaro ari hino ngaha. Niyo mpamvu naje hano nshaka akazi hano kuko numvise ko mama atuye muri iyi ntara. Ngenda nzamubura. Uwo muntu urabonye ngo usa na papa arangije yambwira ngo tugende ngo anyereke ngo mama wanjye ngahavuka. Uzi ibintu byambayeho. Si wamubonye se? Uje kumara iki kwa Gatesi? Uziko nagiye ngasanga uwo mukecuru nigeze kuhanyura ngiye gusaba amazi nkumva ari kwigamba ngo niwe wishe mama. Arimo avanga agiye guhiga ngo akana ngo kagakobwa ngo gakurikize mama ngo avuye mu bapfumu ngo umupfumu witwa Yohana. Uziko nanyweye ayo mazi y'uwo mukecuru bibinyibutse nsanga niwe nyogokuru yarandoze ngasanga niwe wishe mama. Icyo gikecuru. Inkuru yawe ndumva ijya guhura n'iyanjye mo gake. Byihorere. Iyo myaka yose uvuga ngo ngiye kubona mama. Umukecuru wawe niwe wishe. Mujyaneyo. Nyogokuru we niwe wishe mama. Na mushiki wanjye umenya yaramwishe kuko icyo gihe njyamo yigamba yagiye mu bapfumu banga kumukurikiza mushiki wanjye. Ihangane nyine nanjye nyogokuru ubyara niwe wishe mama. Nako nyogokuru ubyara mama na ubyara mama niwe wishe mama. Ngo? Na data ndetse. Nyogokuru wawe? Nanjye yewe kugira ngo nze muri uru rugo. Sinabikubwiye ubundi. Warabimbwiye aya warabimbwiye. Ako nawe wambwiye ko yishe mama na papa wawe. Aha umunsi anyirukankana nibwo nari maze kumubwira ibyo numvise mu baturanyi. Nibwo nari maze kumva ko ari we wishe mama mbimubajije umva yaranyirukankanye niko kuza ndorongotana abagira neza bantora mu ntuza. Ubu mama wanjye mwiruka kera kera cyane. Ihangane se mama wawe yarapfuye? Jesus, katurebe iyi foto. Uwo niwe mama wawe cyangwa wanyibye ifoto yanjye ujya kuvuga ngo ni ifoto yawe? Iyi ni mama wanjye njyewe. Nta gihe na kimwe wowe wakwiteka bwa rimwe kuri iyi si uvugisha ukuri ibintu byawe byose uhora ubeshya. Ese uyu si mama? Ubu waragiye unyibira ifoto ya mama wanjye urangije ngo uje kunteka umutwe njyewe nyine. Uyu niwe mama mbyara. Reka nkubwire. Utanyicira n'umwana mbese. Uwo niwe mama. Umwana wamvira ku mwana. Umva gati. Uyu ni mama wanjye ndakubwiza ukuri. Kabanze ndebe. Aha yari akiri muto ifoto ndumva ntayibagirwa. Ndeba aho nabitse ya foto nyibika ndayigendana mu mabere. Ko nabyizera we. Ibiki? Ya. Ubaye iki se kandi? Ntabwo byakunda. Abaye iki umwana? Oya, ntacyo umwana abaye. Nese bigenze bite? Ntumbwire. Nkubwire iki se kutambwira? Ntumbwire we. Ayiwe. Uhuru nirwo narindiriye. Urupfu rwanjye n'uru. Iyi foto se wayikuye ko isa nk'iyanjye? Mama wanjye uramuzi? Uwo ni mama. Ngwiki? Ntibishoboka. Uyu ni mama wa mama wanjye. Umbwira ko waneye dore musaza wanjye. Oya gate oya. Ibyo bintu bisubiza aho bikuye ntabwo mushiki wanjye uwo mukecuru yaramwishe. Ntabwo ari wowe mama yafite mushiki wanjye umwe. Ahubwo ifoto ya mama wayikuye hehe? Wayikuye hehe? Yikwirizwa mushiki wanjye. Gute waba uri mushiki wanjye? Ndagufasha kusobanurira ahantu wakwifatira. Fatira umwana neza maze mwana wa ndagiye. Ugiye? Ndaje yewe ndagiye ndaje. Ugiye? Mwana wa ihangane nanjye sinari niyanze nukuri. Nese wari wiyanze si biki? Oya we. Oya. Uyu mwana usigiye akaba atangiye no kurira. Mama. Mushiki wanjye gatese. Gate. Wamwisende gate. Ano. Mama. Mushiki wanjye aramuteye. Mwana kuki wanyoboye ahantu koko we. Iza kunyobora ku cyayi cyacu. Mwana mwana. Naterenda mushiki wanjye koko we bizitwa gute we? Uyu mwana azitwa gute we? Isano niyo natinda mushiki wanjye mwana. Mana mbabarire ngiye gukora ikintu kibi. Mana umbabarire ni ukuri ntago nabaho nyuma y'iki gisabo kubyarana na musaza wanjye. Mana we ngiye kwiyahura bigira inzira. Ni mama we. Gatasi wera gutendera mushiki wanjye mana kuki ibintu byambayeho koko. Kuki wanyoboye muri iki cyaro we. Gatasi wa mushiki wanjye. Niyo ngiye kunywa wihangane mwana wa, sinakwangaga ni ukuri. Mana mbabarire pe. Utubuka ko wowe usa nkaho utangiye kurira koko gate. Mana yanjye iramuteruye nabi, ndamenya amufata gute ko ari ubwa mbere mfashe uruhinja. Ndamuha ibere gate muri gataza. Umwana yatangiye kurya ry'ibijumba se. Imana koko, muri mwana wa mushiki wanjye akaba uwanjye gate. Ubundi we yagiye kuko atavuga gate. Imana yanjye ma mwana waretse kurira koko gate si wewe mana we. Ubundi agiye gate sindamenya agiye he, somushyiramo ibere nzi kumukurikira ndebe. Imana yanjye, mwana wa mushiki wanjye n'uwanjye. Sha ntaka gasigayemo, reka nze nkanywe ako mu nda harangije. Umva nta gahinda karenze aka ndi nta kankamaremo. Gate gate si se wicariye ahangaha naho niho waje kwiherera. Umwana ari kurira akanama. Uri mu biki se kandi gate? Ugiye ibise ni biki kandi uri mwana gate utambwira ko umaze kwiyahura mwana we gate se. Oya gate ntabwo wankora ibi bintu usi uyu mwana gukura mu nta mana yanjye gate gate se mana yanjye baba we mana we ubwo uyu mwana nanjye gate se gate wakwiyahura koko. Akira umwana wawe gate urabona namuyirihebere koko gate mana yawe gute wakwiyahura koko gate gute musura uruhinja nzayanduye iki gate si we mama yewe ni iki mama yewe tangiye no kurira. Ni ibiki koko se bavuga ko ari njye umwishe ibi nanyweye koko mana yanjye kuki natumye agenda koko mana. Njye aho nahoze hanteye guhinduka uwundi we, none impamvu nta yindi, the world was changed, byose byahinduwe ubwo naryamaga na mushiki wanjye. Byari kuba byiza niyahuye cyangwa se nkiyaka ubuzima, ariko ubuzima bwanyije kubaho. Ndakwinginze wambogo waretse wambogo. Bwije njye nawe turarara he koko mana yanjye we turarara koko. Njye n'uwo mukobwa twaryamanye tutaziranye, twahuye uko nguko gusa byari bisanzwe. Nuko dukundana bisanzwe, nyuma tuza gukora amakosa, tuza kuryamana, nibwo nisanze mushiki wanjye, uwo nita amara yanjye, uwo nita amaraso yanjye, twaramaze gukora icyaha cyo kuryamana. Mushiki wanjye we kubyakira byaranze, ahitamo inzira yo kujya kwiyahura. Nanjye ubu ngubu kugira ngo niyahure nsiga umwana, nahisemo gukomeza ubu buzima nubwo bugoye, ariko nkwiye gukomera, umutima nawe ugakomera. Mana, uzambabarire iki cyaha nakoze, uzambabarire uko bazamfata, ariko uyu mwana niwe yaravutse, nzemera murere kandi nzamurinda akababaro. Gusa bizambangamira, bizanambabaza kumubwira ko ari njye se uwo nitaga mushiki wanjye ko ari we nyina. Mbega agahinda we, mbega intimba. Usanga aho ngaho.